Turiya dusore twambaye neza we. Ngayo gushyira kuri konti. Ahubwo kandi Wabuze tubazi impamvu n'impamvu Muvunyi atagaragaye ku Wabuze munsi impamvu Muvunyi ataje w'igikundiro. kuri Rayon Ariko Day. rero urashaka Urwego rwa Yanga ntabwo Oya, tubwire ubu ngubu tuguteze Ubu amatwi. nangiye kubona impamvu Karenzi yageze kuri Muvunyi, abantu ushinja kuberereka no guhisha mu nda. Iyo hari abandi bafite ibindi bintu bibavugwaho, Karenzi arirekura, arayitereka, aravuga ati: "Mureke operasiyo nyinjiremo." Ariko aho twahereye tumuhendahenda, atangira atubwira n'iki cyaba cyaratumye Muvunyi ataza kuri Rayon Day. Ariko reba ukuntu kugenda bikwepa kwe. Ari kumubaza ati: "Ayo makuru wayakuye?" Kandi operasiyo dore uko yitwa, reba ukuntu amakuru yitwa. Kumuburanira hari igihe bisigaye bigora pe. Muvunyi Paul yaba yaguye muri Rayon Sport? None se waduhamagariye Rugangura, rafiki yabo? Babitangaje. Live. Reka muhamagare. RBA yamwiruka. Rugangura. Kubera iki? Aripotinze hano surumva. Kamuhamagare. Yabakiriye umunyamakuru wa RBA. Reka muhamagare, ubu ukuntu ari buyikupe. Ntabwo byemewe se? Oya, Umva Lorenzo ngo reka muhamagare ntabwo ukuntu ari ntabwo buyikupe. Yirirwa yikupa. Ahubwo si biriho, ni ntiri ibiriho. bucemo. Ubundi si biriho. Aba yayinize. Ibisimba. Aba yayinize n'akanyenyeri. Hari uburyo ki ashyiramo kariya Keretse kuri gakode. WhatsApp. Ariko hari igihe, ariko ntihari igihe mwamuhamagaye arimo aravuga ibintu bya arimo aravuga RG. kuri gahunda za RG. Ni RG. Mwamuhamagaye se akaripoti? Izo ni iza RG ariko. Ni umuvugizi Ni reka. umuvugizi rega RG. w'abafana. Karenzi nahoze mbaza ngo assemblée générale irahari ku cyumweru, si 24? 24. Ko abantu Ariko bitakivugwa ko inseko bimeze bite? Kuko icyo gihe itangazo rigisohoka, Tadeyo avuga ngo imyiteguro ya Yanga ngo ishobora kuzatuma ngo assemblée générale itaba. Match ya Yanga yararangiye muri iyi weekend, ku cyumweru hari ikibuza assemblée générale? Harya match ya Azam na Rayon Sport izaba ryari? Kuko Tadeyo yaravuze ngo tuzaba duhuze bitewe n'imikino tuzakina. Azam ivuye ahita akina na Rayon nabyo Na Vipers, kandi wibuke ko bari babitekereje bagatekereza Izakina amakipe undi abiri. mukino. Wakina ute na Singida? Ubwo ishobora kuviramo Rayon igomba kwipima na Ataraduha Azam. gahunda y'imikino yayo. Uzi ko yasezererwa mu rugo? Yakora agaki gasezererwa mu rugo. Hashobora kuba harimo akantu ka inikawuda kubera ko banze gukina irushanwa. Kugira ngo udahura na APR. Banze kwitabira Ariko irushanwa. birasobanutse. Banze kwitabira irushanwa rero, bati Abatumirwa bacu. Abatumirwa bacu muca gute inyuma mukajya kubasaba match? Irushanwa byarashoboka ko mutanakina na APR, icyo kibazo, ariko mukitabira wenda iryo Ariko rushanwa. nyine Ubwo niba bakina n'izindi ariko niba uvuze uti ntabyo dukeneye kandi abatumirwa bacu akaba ari gushaka ahiye. Ah. Urumva? Okay, nipange na Vipers. Ushobora kuba Biroroshye. witwa Thierry uyu wa TK. Urumva, iyo wateguye irushanwa ririya uba ukeneye nyine ikipe y'abafana. Niba rero itemeye kwitabira, ubwo nyine nawe urumva. Yakomeje muri press conference ko kuba Rayon yabanza kwitabira bitashimishije nk'abantu We ntabwo babashije. bateguye irushanwa. Kandi numvise amakuru y'uko bari babemereye na pourcentage, bavuze bati umukino uzaba urimo mwakiriye pourcentage y'ikibuga ku mafaranga avuye mu baguze amatike tuzajya tugabana. Nabyo irabyanga, reka reka reka. Icyo leta batibutse ni uko bari kuba gusahura na APR bapanga indi mikino. Kandi byari gushoboka kuko iyi forme ya APR nta nubwo ari iby'igikombe yo kuvuga ngo na kanaka na kanaka duhure duhure. Hari uburyo Byarashobokaga uko iyi mikino imeze, uko imeze uyu munsi, APR ikina na Kigali na Nayo Rayon byari kumera. Igakina na Kigali na Polisi na Azam. Ubwazo ntizihure, kuko imikino ya gishuti ntabwo zikipe zihuzwa n'imikino ya gishuti, zihuzwa niyo bavuga ngo zihuzwa na leta, zihuzwa n'ikintu kizwi. Niba atari shampiyona ni igikombe cy'amahoro, niba atari icy'amahoro ni icyo gutwara. Super Coupe. Ariko ibyo ngo hateguwe irushanwa ritunguranye, ibyo byica agaciro k'izo kipe ubwazo, ntabwo agaciro kazo kaba gafite. Zihuzwa n'impamvu izwi ikomeye. Ibyo rero byarashobokaga yuko Rayon yahura n'izo zindi, APR nayo igahura n'izindi n'izo zindi, ariko guhuza APR na Rayon mu mikino ya gicuti nk'iyi, ibyo ntabwo bishoboka. None amakuru ya Muvunyi kare? Muvunyi ari muri Rayon. Muvunyi ntabwo yeguye. Ari muri Rayon. Inkuru z'uko yeguye Ayirimo zaturutse. koko. Ndetse kwegura ko. Kuko buriya na Rugangura yarabitangaje. Umuyobozi w'urwego nka board cyangwa Na Rugangura yarabitangaje, ndagira ngo umenyeshe ko ari inshuti ya Muvunyi. Yakwegura gusa. Karenzi, na Rugangura yarabitangaje, ni inshuti ya Muvunyi. Ahubwo rero tubyemeze. Hari ahantu hose Nawe ni nahuriye inshuti ya nabo. Muvunyi. Ubwo tubyemeze. Rugangura Oya, ntabwo ni inshuti ya twabyemeza. Muvunyi nawe. Ariko Muvunyi uramuzi? Ndamuzi. Ni inshuti y'abantu bose. Nanjye uzi ko ari Nawe inshuti yanjye. mumenyanye waba inshuti. Reka, reka. Nyine nuko mutarahura cyangwa mumenyane. Ariko ni Twarahuye, imfura nsa pe, ni imfura pe. Twarahuye, yanambereye boss rwose. Ku Kanyenyeri. Yanambereye boss ntari umunyamakuru. Si umucuruzi, ntafite hoteli mu Kinigi si iwabo? Ariko njye ntabwo nkunda kwikurura ku bakire cyane. Mfa, mfa, mfa. Bagendera kure. Bagendera kure, kuko umukire buriya muryoherwa muri mumeranye neza, ariko iyo mwagize ako mupfa. Rimwe guteranyaho rimwe ni kabiri muri Rayon Sport no baramuchallenginga. Buri wese afite uko yiyumva, buri wese afite ubushobozi bwe, so ashobora kugira ibyo yifuza, ashobora kunga uyu munsi n'ejo bundi, ariko ntabwo bivuze ko ejo bitongera ngo habe ibibazo, urumva? Kuko ntutekereze ko uko umwuka umaze iminsi umeze muri leta kuva amatora yaba, bagatora iriya komite, ntutegereze ko ari ibintu byari byoroshye mo imbere. Ariko kuba uyu munsi bimeze uko bimeze, ni uko hari ibyo bagiye bagerageza gukemura hagati yabo, bagerageje kugenda bahoshahosha. Uyu munsi rero iby'uko Muvunyi yaba yeguye, ntacyo mbiziho official, ntabwo aregura, ariko amakuru jyewe mfite nk'Akarenzi Ayo niyo y'ingenzi. nkurikirana Niyo nashakaga. mfite kandi n'abareba bakwiye Ni nayo kintu kumenya. abantu bategereje kumva. Ni nacyo nanjye. Abantu bashaka bakwiye kumva Ubundi aho niho ni uko Karenzi uyu azi. munsi umuntu bita Paul Muvunyi, umusaza witwa Paul Muvunyi, aravuga ati: "Icyo ntakoreye rero, Icyo ntakoreye rero mu bushobozi bwanjye, ubwo ntabwo nari ngishoboye. Uyu munsi kwa heri na Rayon Sport." Niki? Uyu munsi Gitumye azinukwa. igisigaye ni procédure yo kuvuga ngo birakorwa bite, ese nta nzego zaba Arayisohokamo. nta nzego zaba zarabishinze? No guteza ingaruka Ese byateza ingaruka Rayon. byagenda gute? Ese nayisiga mu yihe mood? Ese imishinga yari ihari ni gute itapfa gutakara mu mazi? Ese ni gute nabikora nkagenda amahoro? Impamvu ni iyi: baravuga ngo impamvu ingana ururo. Ururo. Impamvu ishobora kuba ntoya cyane, Impamvu ingana ariko igakura. Yes. Ikaguka. Igakura, kavuga iti: "Ah, ejo ntazaba ikibazo koko." N'abantu bakavuga ati nta bakavuga bati nta n'umumaro. Ati No ejo. Hari n'abantu babivuga bakavuga ati: "Ariko ubundi si Umuntu ikintu gikomeye aho. akora ni iki?" N'uyu munsi barabivuga ati: "Ubundi se ko atabazwa ikipe, ubundi akora iki?" Ku rwego rwe rero n'imyaka ye, aho bigera n'uwo ari we usanzwe bavuga ati: "Ah, ahari adahari se ubundi Rayon ntibazwa Tadeyo?" Ariko Karenzi namaze kuduha amakuru, njyewe ndifuza ko tugira ibintu tuganira. Urumva? Mbere y'uko Muvunyi na Tadeyo, urabizi ko bagarukiye muri Rayon rimwe, bari hamwe bategura kugaruka muri Rayon, bari bunze ubumwe, babyumva kimwe, Nuko amatora bategura bimwe azagenda. mbere y'amatora. Binavugwa ko no mu matora, conspiracies z'ibyabereyemo bari gutya. Muvunyi ari mu bantu bashyigikiye Tadeyo no kumwinstalla ku buyobozi bw'umuryango wa Rayon Sport. Yaramushyigikiye pe, babanye neza pe. Ngenda byibuka mukiba kuri Fine FM, nawe ubwawe Tadeyo, barimo baragerageza kugaruka muri Rayon rwose, wari uryohewe usunika, donc ari nk'itsinda ry'abareyo bagarutse mu bintu byabo. Ndabyibuka ko wanavugaga ko ngo ikintu cya mbere ushyize imbere Lorenzo ari uko abareyo beneyo bayigarukamo, ntawe usigaye inyuma. Bagarutse nk'itsinda rishyize hamwe mu mishinga yo guteza imbere Rayon Sport, Muvunyi na Tadeyo n'abandi bareyo nabo bitwa abasaza. Buri wese ko yafashe umwanya we babyumvikanye. Muvunyi position yafashe twavuga ko ariwe wayihaye, kuko ni iryo tsinda ryayimuhaye. Ni ukuvuga ngo bagabanye ubuyobozi babujyamo, byapfiriye kugeza ubwo umwe azinukwa agahugwa. Sintekereza ko na Tadeyo rega niba bigeze Muvunyi azinukwa iyo pressure, sintekereza ko na Tadeyo nawe mu mutima imeze neza, aryohewe no kuyobora Rayon Sport uyu munsi. Ntabwo zandani rero niba arizo ushaka, buriya abantu barabyitiranya. Ntabwo Muvunyi na Tadeyo bigeze bagirana ikibazo, ahubwo Tadeyo yagiranye ikibazo n'abasigaye bose, hasigara Muvunyi. Muvunyi asigara wenyine. Yagiranye ikibazo n'abakikije Muvunyi Muvunyi. yasigaye hagati nk'ururimi, urumva? Ahubwo agerageza guhosha, urimo urabyumva? Agerageza guhuza impande zombi. Yes. Iyo Muvunyi aza kugira uruhande ajyaho uyu munsi, byari kuba bibi cyane. Ahubwo muri Rayon yagumye hagati, uruhande rumwe agahosha, urundi agahosha, kugeraho kugira ngo biyumve neza. Board ya Rayon Sport yose usibye Muvunyi, urumva, bariya bayobozi bose bayoboye, kugeraho komite exécutive ya Rayon Sport yose batumvikanaga nande? Na Tadeyo. Na Tadeyo. Ibyo ni ibintu bizwi bihari, urumva? Ariko Muvunyi aguma ari hagati mu rurimi, ahosha aha, ahosha aha, ahosha aha. Urumva, birakomeza, bikomeza kubyimba. Urumva, baratowe nk'uko bivuga buriya izi nzego. Njye ntekereza ko umuntu wenyine wari wemerewe kutishimira ibyavuye mu matora wakabaye ngo kugira ngo Rayon Sport ibe successful ni uko abantu baba bahuje, abantu baba bumva Ese ibintu kimwe. Birashoboka ko ibyo bintu byaba? Birashoboka. Sadate byaranze, nicyo cyamugoye kugeza yabareyo no kubashinja ibintu bitavugika. Niyo mpamvu nawe atamaze kabiri. Yakurikiwe na Jean Fidele, byaranze. Byaranze. Iyo ataba ari umuntu wazanywe n'izindi nzego, atarato, iyo aba ari umuntu watowe na Rayon, ntiyari kumara Byaranze. ntabwo Uwa yari kumara gatatu umwaka. Uwa gatatu Tadeyo, birasa nkaho nacyo ari icyo Ariko kudahuza n'abareyo. Ariko nutanga Kare, izo kuki ngero, iba ku bantu utange bose? n'abo byakunze. Ahubwo abo ndavuga ibya vuba. Uretse Ibya tugende vuba. gake. Muri iki gihe birashoboka ko Tugende gake. Mu baheruka twibuka ba vuba, Abdallah yakuye ikipe i Kigali ayijyana i Nyanza, ashobora gukomveka njyanama y'akarere gufasha Rayon, sibyo? Yumva ko bishoboka. Abdallah yamaze amezi 3. Arakubitwa, aragenda aba nk'ingoma zo mu, sinzi imvugo njya numva ngo ingoma zo mu baporoso. Abdallah yaraje kuri hoteli y'uwitwa Vitali, ni umureyo, urumva? Atabaza abareyo bose, arabicara, avuga ati: "Nabyibeshyemo, nimuze dushyire hamwe, dufatanye, tugirane inama, twikore ku mufuka, duhangane." Bose baraje bamujya inyuma, bamuha amafaranga, yongeye gutakaza match, atwara igikombe. Ndabeshya akazu? Match enye za mbere yarazikubiswe za shampiyona. Cyane. Urumva, araza atwara igikombe. Muvunyi nuko byagenze. Gacinya nta mafaranga menshi adasanzwe yari afite, ariko Gacinya yashoboye guca bugufi, ajya mu bareyo, abacira bugufi, bafatanya nawe, batwara ibikombe. Ndabeshya akazu? Cyane. Ntibyabaye? Rwose, kuko buriya hari ukuntu twibeshya.